ndabashuhuje bisa nko gukubitwa inyundo mu mutwe ku ruhande rwa president wa Republika ya Demokarasi ya Kongo bwana Felix Tshisekedi Chilombo, ariko kandi bigendanye nuko umunywanyi we president wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa bigaragara ko yarangije kumukuraho amaboko, ariko kandi akamukuraho amaboko mu gihe uyu mugabo bwana Chilombo yirwariye ari mu bitaro hariya iburuseri. Ariko kandi turagaruka ku makuru akomeye cyane, turababwira ko imagengo hariya ni mu mujyi wa Goma abasore batatu bishwe n'igisirikare kirinda president wa Republika ya Demokarasi ya Kongo bwana Felix Tshisekedi Chilombo. Ese abo ni bande, bakoraga iki? Turagaruka ku yandi makuru akomeye cyane. Ingabo za Monisco, ingabo za SADC zirimo guhunga ibice bigiye bitandukanye bya hariya muri Sake. Ariko kandi ninjiye muri studio za Isimbi ryacu TV, ndabashuje kandi mbahaye ikaze kuri zi page zikomeye cyane kandi zitandukanye ku mutekano politike na diplomasi mu ruhando mpuzamahanga. Bwana Francis, ndagushuje kandi nkwahaye ikaze mu kiganiro. Ndagushuje nanjye bwana munyamakuru, murakoze kumi kaze. Niko kuri mwese bakunzi ba Isimbi ryacu TV aho muherereye hose, yaba mu Rwanda ndetse no hakurya imbebe z'u Rwanda. Turi ku itariki ya 10 ukwezi n'ukwa kane umwaka wa 2024, twinjiye ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo kwa president Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Ariko kandi turi bugaruke ku yandi makuru akomeye cyane avuga ko president Cyril Ramaphosa president wa Afrika y'Epfo yashyikirijwe impapuro zemerera hategeka imana guhagararira u Rwanda muri Afrika y'Epfo nka ambasaderi. Ambasaderi Emmanuel Hategeka cyangwa se Hategeka imana uyu nguyu yashyikirije president Cyril Ramaphosa impapuro zimwemerera guhagararira u Rwanda muri Afrika. Namakuru akomeye cyane tujye kugaruka hano ku Isimbi ryacu. Ariko kandi bwana Francis, reka duhere mu mujyi wa Goma tugenda tumanuka. Abasore batatu harimo uwarushinzwe umutekano cyangwa se wakoreraga wari umusekirite muri aba basore yarangije kwicwa n'abasirikare bashinzwe kurinda president wa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Babashinza ko bashobora kuba ari ibyitso bya M23. Aba bose harimo babiri bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Yego. Harimo babiri bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubwo nokwangwa ni kwa kundi kwibasira baba kongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Nuko uvuga ikirere nuko ngo aba twavuga abajepe abajepe barinda president ubundi niko tubita. Ubu nuko ngo bariya ni nk'intasi baragenda barimo bareba abakongomani bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo babakure mu nzira babice. Ariko sinabwo bwa mbere, sinabwo bwa nyuma, kandi muziko byavuzwe kera hashize igihe bivugwa. Ubu nuko ngo aba bantu barimo barahigwa reba noneho mu mujyi wa Goma byo nagahoma munu za karitsiye za magengo. Aba bantu barishwe n'ubundi ibyo byabereye muri magengo. Yego. Za mugunga. Nuko nuko ngo ibi bikorwa izingabo za gisekedi zirimo gukora nagahoma munu. Yego. Naho tugarutse hano ku ngabo za SADC hamwe na ningabo za Monesco. Nuko ngo M23 yazikubise ikintu bita umuriro hariya muri Sake barahahurwa. Noneho ubu bahuzwe. Bishaka kuvuga iki rero? Ubu nuko ngo kubera ari ya jambo president Afrika y'Epfo Ramaphosa ubwe yivugiye amaze kumenya ko ingabo ze zirimo gukorana n'uriya mutwe wasize ukoze amabara mu Rwanda, ubwo ndavuga FDLR wasize ukoze genocide wasize ukoze genocide yakorewe abatutsi. Nukuvuga ikirere nuko ngo Ramaphosa yabonye ko ari igisebe ku gihugu cye kugira ngo bakorane n'uriya mutwe n'ingabo ze. Buriya nuko ngo turanabyiteze buriya kuko uyu mugabo ntajya ripfana izi ngabo agomba kuzikura muri Kongo byihuse. Dore ko nanone Tshisekedi aba ambasaderi wa Tanzania wa Afrika y'Epfo bahamagajwe ikinshasa ngo baze basobanure ukuntu baba baritabiriye uriya muhango w'icyunamo
muri Kigali byamuteye ikibazo. Ubwo mm. urumva ko umubano wabo ugenda uri mujya magato. Yego niko kuri ibi byose nabyo birimo guterwa n'abasirikare bagera kuri 400 ba Tanzania bari baburiwe irengero ariko kandi nabandi bagera ku 160 baburiwe irengero. Reka tugaruke ku gihugu cy'Afrika yepfo kiribaza kiti twohereje umubare harabazima harabapfuye tubona ariko harabatagaragara ese abo ngabo barapfuye bashingurwa mu cyo burusange namakuru akomeye cyane ibyo byose bigatuma yaba Afrika yepfo ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo umubano utifashe neza. Ibi biri kuba mu gihe Perezida wa Republika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Kirombo birimo kuvugwa ko uyu mugabo ashobora kuba afite ikibazo cya hangover ariko kandi bikavugwa ko ari mu bitaro bita Hôpital Universitaire CLIC hariya mu Bubiligi. Namakuru akomeye cyane ariko kandi ni munyemerere tugaruke kuri aya makuru akomeye cyane avuga ko ingabo za MONUSCO ingabo za SADC zavuye mu bice bya Sake nyuma yuko M23 ibakubise umuriro hanyuma bakikura mu mirwano mu yandi magambo bashingutse mu mirwano bari hano imugunga ariko se Bwana Francis kuba MONUSCO na SADC bashingutse mu mirwano hariya muri Sake ibi bintu biraza gucura iki ni mu gihe kandi Perezida Cyril Ramaphosa bigaragara ko afite ishyaka n'inyota yo kwikura muri iyi mirwano ndetse biragaragara ko mu gihe kitarenze cyumweru ingabo ze zishobora kuba zuriye indege. Yego ariko rero bitabuje ko M23 izabotsa n'igitutu na hariya mugunga na hariya mugunga buriya no kwa ngo hari giye M23 nayo ya botsi gitutu bakanaha ariko M23 yakagombye kugira ikigongwe dore ko abiragaragara ko uyu mugabo Cyril Ramaphosa arimo kugenda atera intambwe nago yagira ikigongwe arimo gutera intambwe imirwano ni imirwano ntabyi ikigongwe kuko Ramaphosa ibi yabivugiye mu Rwanda nago yigeze abivugira muri Goma cyangwa se ngo abivugire za Masisi nuko ngo ntaho bihuriye na M23. M23 igomba gukomeza urugamba rwayo rwo kwirenganura akarengane. Hariyo ne Francis uyu mugabo hano mu Rwanda yarahageze koko baje aje gutangiza icyumweru cy'icyunamo kimwe na mugenzi we w'u Rwanda His Excellency Paul Kagame ariko akimara kubona genocide yakorewe abatutsi uburyo kiyakozwemo yahise agira ikiniga atangira kuvuga ko ibirimo kubera muri Kongo bishobora kuzaba nk'ibirimo kube nk'ibyabereye mu Rwanda ahita afata icyemezo bamusobanurira amateka agira ati sinari nzi ko FDLR ariyo yakoze iyi genocide turimo kubona ariko kandi yarebye ahantu haruhukiye imibiri y'abazeze genocide aravuga ati nago nari nzi ko ibi bintu byakozwe na FDLR nago nari nzi ko genocide yakozwe na FDLR none uyu munsi nari ndimo gufatanya nayo hariya ku butaka bwa Kongo turimo guhangana na M23 kandi abaturage babigenderamo amfashe icyemezo mu minsi mike muzabona icyemezo nafashe rero urabizi ko n'umubano w'u Rwanda ndetse na Afrika yepfo utari wifashe neza bigendanye nuko uyu Afrika yepfo nayo iri mu bihugu bicumbikiye benshi bakoze genocide ndetse n'abashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ku munsi w'ejo rero mwabonye ibintu bidasanzwe uyu mugabo Cyril Ramaphosa ntekereza ko gukura ingabo ze ku butaka bwa Kongo birahita byihuta. Yego birahita byihuta ariko ku buryo na M23 n'ukuvuga ngo ntago bizayihagarika ku rugamba rwayo irimo nge numva yakagombye kugirira ikigongwe ingabo za Afrika yepfo ikazihorera ibyo byaterwa n'ubusabe byaterwa n'ubusabe ariko mu gihe bari mu mirwano kuko zira ngabo za Afrika yepfo aho zihagaze hariya muri mugunga hamwe na ni za MONUSCO n'ukuvuga ngo hariya n'ubundi ni mu kibuga cy'imirwano byakabaye bahita bajya ku kibuga cy'indege bakurira indege bagasubira bagataha ariko mu gihe bakiri hariya n'ibitwaro byabo
ntago byabuza M23 gukomeza urugamba rwabo ariko wa mugani bigendanye wenda nibyo yavugiye mu Rwanda hano ni mu Rwanda hariya ni muri Congo wa mugani wawe ntago byamubuza ku ntago byamubuza gu ntago bya ntago byabuza Sirina Mafosa gukomeza kurwana na M23 biragaragara ko wa mugani wawe ntago bya wenda ashobora kuvuga ati njyewe FDL ntago nzaza njyana nayo ku rugamba ariko bakijyana bakajya kurwana byo ntago byashoboka kubera ko urabona bose batakira rimwe zaba FDL Wazalendo FARDC Afrika y'Epfo na Tanzania na Malawi n'u Burundi nuko uvuga ikiro nuko ngo ahubwo twagaruka gutya tukabwira duti Ramaphosa aba yarahise atanga itegeko ingabo ze zikajya ku kibuga cy'indege zikura indege zigasubira zikagenda ariko mu gihe zikiri hariye ntago bizabuza M23 kurwana kuko nubundi bari ku rugamba yego bisa nkaho Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwana Felix Tshisekedi Chilombo bisa nkaho yakubiswe inyundo mu mutwe bigendanye nuko uyu mugabo bamufatiranye nuko yarafite ikibazo cya hangover ariko kandi nanone bamufatiranye no kuba ingabo ze zirimo gucika intege ku rugamba ariko kandi nanone banamufatirana no kuba abarwanyi ba M23 bafite ibice byinshi muri teritwari ya Masisi teritwari ya Rucuro ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye rero kuba ingabo za SADC zakwikura mu mirwano ni ikibazo gikomeye cyane urumva yasigarana na FDL Wazalendo ndetse na Monisco yego niko byamera ariko ndakubwiza ukuri ngo ntago barushyaho kabiri FDL na hamwe na Wazalendo hamwe na FARDC ntago barushyaho kabiri dore ko nabari abasirikare babacanshuro ba Burusiya ubwo ndavuga Wagner Group bona bo bacitse intege dore ko buriya ngo gisekedi abarimo ibirarane by'amafaranga ubwo ndavuga amadolari kuba ari amafaranga bakoresha na amadolari urumva ko ibirarane abarimo byanabacye intege kandi no ku rugamba bagiye bakubitwa baraneshwa birumvikana nabari abacanshuro bavuye muri Amerika y'Epfo muri Colombia bari atwita Blackwater nubundi ubwo nibo byasigarana nabo no kwango igihe SADC yaba yikuye mu mirwano nabo ubwabo barananiwe gusabo icyo bari babitezeho ni ukuvuga ngo kujya muri infantry kujya ngo barwane ba divansinga ni ibintu naga ari ibintu byabo ahubwo buri Wagner Group niyo yajya ha rukomeye ku ntambara nka ziriya zo ku butaka ariko ira Black Might Otter nuko ngo akazi kabo buriya batojwe no gusnipinga ibitero bitunguranye nko kumanuka mu ndege bamanukira hejuru y'amazu ku mapikipiki mu muhanda barasa abantu ariko ntago mpamye ko bakuririya misozi ngo barajya kurwanya M23 kuko naga ari ibintu byabo baranabigerageje barakubitwa no kugeza ubu ngubu rero nuko ngo nabo bacitse intege igisigaye buriya nuko ngo iyi SADC iramutse bakuyemo ingabo zabo nabo bakoramo akabo karenge yego yego turi ku itariki ya 10 ukwezi ni ukwa kane umwaka ni wa 2024 nyuma yuko Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa aje ku butaka bw'u Rwanda gutangiza icyumweru cy'icyunamo yabonye genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 agira akababaro kenshi afata icyemezo aravuga ati nyamuneka ntago nari mbizi ko FDL ariyo yakoze genocide mu Rwanda hanyuma Perezida wa Afrika y'Epfo yahise afata icyemezo bigendanye nuko umubano w'u Rwanda ndetse na Afrika y'Epfo utari wifashe neza yahise afata icyemezo igihugu cy'u Rwanda ndetse na Afrika y'Epfo bongera umubano wongera kuzahuka ariko usanzwe ibi bihugu urimo kureba abenshi nago bumvaga ukuri kwa M23 ariko nuko ngo bamaze kumenya ukuri ibihugu
byose imaze kumenya ukuri kwa M23 ko araba inegihugu w'abakongomani n'ubwo bavuga uri muri Kinyarwanda gisekedi abihakana ariko bo bararwanira uburenganzira bavukijwe na leta Kinshasa buri abutakani wabo ni kuri gakondo ngira ngo wanabona n'izi impunzi ziri muri ibi bihugu nk'u Rwanda Uganda Tanzania n'ahandi n'ahandi henshi izi impunzi ni ababyeyi babo ni barumuna babo ni basekuru n'abasaza akabari impamvu barimo kurwana hariya mu majyaruguru mu burasirazuba bwa bwa Congo bagira ngo barebe ukuntu bacyura abantu babo ako gisekedi yari inangiye mu mishyikirano ahitamo inzira y'imirwano ubwo nuko ubugekerano kwa ngo M23 buriya nuko kwa ngo irakoresha uko ishobora kose ku buryo kare ya karengane ya gatsinda dore ko nubundi ikiza gitsinda kibi nta yandi mahitamo yandi gusa ikibazo cyabaye aya mahanga yashoyemo ingabo zabo ku butamenya bwabo yego Perezida Ramaphosa yakiriye impapuro zemerera hategeka guhagararira u Rwanda muri Afrika y'Epfo. Ambasaderi Emmanuel hategeka Ambasaderi Emmanuel hategeka mukanya navugaga hategeka imana kandi ni hategeka Ambasaderi Emmanuel hategeka yashyikirije Perezida Cyril Ramaphosa impapuro zimwemerera guhagararira u Rwanda muri Afrika y'Epfo. Yego. Bwo nuko ngo umubano wazahutse. Kuko buri igihugu kukindi yobohereje yo ambasaderi nuko ngo buri yaba umubano batayari baba ufunguye. Hanyuma niyo habaye ni ibibazo buriya ambasade buriya nicyo ibereyeho iragikemura. Kandi nizere ko buriya na ambasaderi wa Afrika y'Epfo nawe agiye kuzaza mu Rwanda yabatarana hari ntago mbizi buriya nawe agiye kohereza ambasaderi hano mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma umubano bawuzahure umubano ugende neza yego ubwo abaturage bari ku butaka bwa Afrika y'Epfo bakomoka mu gihugu cy'u Rwanda ubwo bashonje bahishiwe kuri service bagiye kubona aho bazajya bacisha ibibazo byabo na service baba bakeneye kandi n'ubundi n'abanyafrika y'Epfo bari muri mu Rwanda hano nabo bagiye kuzajya babona serivisi byihuse iboroheye nibura n'icyo ambasaderi bamara mu bindi bihugu yego izo mpapuro yazitanze kuri uyu wa kabiri tariki ya 9 bwo ni ku munsi w'ejo mata 2024 ubwo Perezida Ramaphosa yakiraga impapuro z'abantu batandukanye bahagarariye ibihugu byabo muri Afrika y'Epfo Ambasaderi hategeka yiyemeje gushyira imbaraga mu kunoza umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi ariko no rugamba bigendanye nuko urabona umubano nago ari wifashe neza no mu rugamba rukomeye cyane no gukoresha imbaraga zidasanzwe umubano mwiza hagati y'u Rwanda na Afrika y'Epfo uherutse guha kugarukwaho na Perezida Ramaphosa mu mpera z'icyumweru gishize ubwo yifatanyaga n'abanyarwanda gutangiza ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 Ramaphosa yaganiriye na mugenzi we Perezida wa Repubulika y'u Rwanda His Excellency Paul Kagame bemeranya gukora ibishoboka byose bakabyutsa umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi wari umaze imyaka isaga 10 urimo agatotsi urakoze cyane tukire hagati ngaho kuri Afrika y'Epfo buri atwareba no kuri Amerika muri Clinton ni harya yitwa ni buri Blinken ego uyu mugabo yakoze hasi uyu mugabo yakoze hasi kuko bigaragara ko ibi bihugu harimo ibihugu bigipfobya genocide bakabivuga uko bitari ariko biriya no gukomeretsa abanyarwanda ariko biranasanzwe buriya abazungu n'ubundi urukundo rwabo kubirabura n'ubundi rwari rusanzwe ari ntarwo usibye ko gusa baba batwiyegereza kuri Afrika kugira ngo buri Afrika ujye umenye ko ari ikigega cya biriya bihugu by'Uburayi na za Amerika Afrika buriya irakomeye cyane ifite ubukungu mu butaka ifite ibyo kurya nuko ngo ibi bihugu byose haba imbuto haba amabuye y'agaciro nuko ngo bibafitiye akamaro niyo mpamvu ubona batwiyegereza kugira ngo bajye batuvomamo umutungo wa Afurika ariko gusa nuko ngo buriya abazungu ntago badukunda byo biranazwe ariko birababaje cyane kubona nk'uyu mugabo atekereza ukuntu genocide yakorewe abatutsi 1994 barebera ntibagire n'ikintu
n'umusanzu banatanga kugira ngo iriya genocide ihagarare ariko kugeza n'ubu ngo bakaba gifobya bavuga nkari ya magambo ababaza abanyarwanda ariko byo nta nicyo binatwaye kuko twarangije kwiyubaka dufite aho twavuye dufite naho turimo twageze dufite naho naho tujya nuko ngo nta kintu cyaduce intege nkatwe abanyarwanda nyakwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda numvise avuga ati mbahaye umwanya muzatuvugeho ibyo mushaka yego hashize igihe bigoye ku banyarwanda bashaka kujya muri Afrika y'epfo kuba babona visa ibintu ramafosa yijeje ko bigiye gukemuka prezida wa Repubulika y'u Rwanda His Excellency Paul Kagame yagennye hategeka Emmanuel hategeka ku mwanya wa ambasaderi w'u Rwanda muri Afrika y'epfo tariki ya 25 Werurwe 2023 yari asanzwe ahagarariye Urwanda muri leta zunze ubumwe muri leta zunze ubumwe z'Abarabu aho yasimbuwe na Johnny Mirenge na Johnny Mirenge Mirenge cyangwa Mirembe Mirenge Mirenge Johnny Mirenge hanyuma rero Francis wenda tukiri kuri ayo makuru ya hano ku butaka bw'u Rwanda uraza kunyemerera dukomeze n'andi makuru agiye atandukanye mu kanya gashize warushatse kubikomozaho ariko kandi uwo bita Blinken yatangaje amagambo ataranyuze abanyarwanda nkuko wari ubivuzeho koko niko kuri ariko kandi nyemerera tugaruke ku yandi makuru avuga ko avuga Perezida Kagame na Minisitiri w'Intebe umuti wa Tabombeki wayoboye Afrika y'Epfo uyu mugabo Tabombeki wayoboye Afrika y'Epfo ku ntambara ya shegeshe uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo uyu mugabo Tabombeki ariko kweri uyu mugabo mva uyu mugabo ni mva ntagajya kweri nago ajya ryiminwa wapi Tabombeki wabaye perezida wa Afrika y'Epfo yatangaje ko bibabaje kubona abasirikare ba SADC by'umwihariko abafrika y'Epfo abibihugu bye abigihugu cye bapfira mu ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo ese none se abigenza ati hakiri perezida uzi impamvu se muri impamvu nubwo atakiri perezida bene nkaba ngaba ariko aravuga rikijyana baba ari nk'abajyana baba perezida baba none uyu yategeka ngo ziveyo bigakunda amajwi buriya amajwi y'abayobozi nk'aba ngaba agira agaciro agira agaciro kuko buriya rega perezida buriya ntabwo ari we kamara kuba yafata imyanzuro wenyine n'aba ngaba amuha n'inama yego yagize ati biranshengura cyane kubona ingabo zacu nka Afrika y'Epfo zirimo gupfira ku butaka bwa Kongo nta kintu zirimo gupfira aha umva rero aka kantu sahari agafaranga se umva aka kantu aka kantu aba yajombyemo nuko ngo cyagihe cy'amatora cyagihe cy'amatora kuri mugabo ndamafasha byamubera inzitizi ku baturage kuko urabona nk'aba basirikare baba bafite imiryango yabo baba bafite bashiki babo bafite bakuru babo barumuna babo cyangwa se abana babo n'abadamu babo ugasanga bamwe babaye impfubyi abapfakazi hejuru y'iriya ntambara wa mugani idafite nicyo bapfiriye hariya ku butaka bwa Kongo urabyumva icyo gihe rero niyo agiye kwiyamamaza hariya nk'uyu mugabo niho abakubitira agatego uti gute rero ubu ngo barashyizemo kubita sondage kuko baravuga bati uyu mugabo aramutse yiyamamaje naka kantu buriya nako gafite injyana kuko uyu mugabo amushinja bati wagiye kumarisha abana b'igihugu ba Afrika y'Epfo ku nyungu zawe bwite cyane ugasanga bimubereye ikibazo ya Francis wenda reka tugaruke nanone kuri uyu munsi turi ku munsi uyu munsi ntekereza ko kubasiramu ni umunsi mwiza
Yego. No munsi mwiza mvuze ngo salamu salama wa kumu. Oya. Reka mbikubwire. Ni salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ubwo Fatuma aratwumva. Yego. Aratwumva twanamubwira duti idi mubaraka. Aliya aratwumva. Na Byanimana Shabana aratwumva idi mubaraka. Bose naba Aliya. Mukanya tumaze kuvugana yego dushimiye abayisilamu bose badukurikira hano ku isimbi ryacu ariko kandi mbabwira ngo mukomeze kugira umunsi mwiza Francis nagushimira nanyere gushimiye bwana munyamakuru kandi nshimiye nabadukurikira niko kuri mwese bakunzi ba isimbi ryacu TV aho muherereye hose yaba mu Rwanda ndetse no hakurye imbebe z'u Rwanda mwumvishe byinshi bigiye bitandukanye birimo kubera ku butaka bwa Congo mwumvishe ko SADC na Monisco nyuma yo gukubitwa inshuro n'abarwanyi ba M23 barimo guhunga ibice bya Sake ariko kane mwumvishe ko ambasaderi w'u Rwanda Emmanuel Hategeka yarangije gushyikiriza Ramaphosa impapuro zimwemerera guhagarara u Rwanda hariya muri Afrika y'Epfo. Mwumvishe byinshi hano ni ku isimbi rya TV nitwa Emmanuel Musabyimana nk'ibisanzwe kandi nkunda iyo munyumva naho mukanye mu makuru araba agezweho.